Fungura amaso yawe uyakanure, ubundi fungura amazi ya rubine, tap water, yose uyareke yijyane mu maso. Uko ubikora, amazi meza agomba kuba ari gukubita mu maso hawe, cyangwa se amaso nayo ari mu mazi meza mu kintu runaka nk'ibase. Reba hejuru, hasi, ibumoso, iburyo. Ubwo niko uhindukiza ijisho ryawe riri mu mazi. Ibi bizavanamo byose na cyose cyajya mu maso hawe mbere y'uko yangirika, urugero urusenda. Gusa bimwe mu bintu byakwinjira mu maso ni bibi cyane, ku buryo byanagutera ubuhumyi niyo wabyoza byose bigashiramo. Niyo mpamvu ugomba gukomeza koza amaso yawe mwa buriya buryo nibura mu gihe cy'iminota 15. Iki gihe nibura uzaba uzi neza ko byashyizemo byose. Iki gihe uzaba urokotse ubuhumyi. Nitwa Samuel Mugisha. Ni gute wakwirinda ubuhumyi? Ni ibiki, ni ibihe bikorwa bya buri munsi bituranga dukora bishobora kuzatuma duhuma amaso yacu burundu? Ni ibiki dukwiye guhagarika uyu munsi? Menya byinshi ku bibera mu isi wigiramo amasomo y'ubuzima. Ibyo ni byo bintu tugiye kuganiraho cyangwa se gusobanura uyu munsi. Niba wifuza kujya wiga amasomo y'ubuzima, kora subscribe nonaha niba utarayikora, ntuzajya uracikwa n'ibiganiro byacu mu gihe kizaza. Ikaze. Hari uburyo burenze bumwe umuntu aba ashobora kurinda amaso ye kwangirika ku buryo yirinda ubuhumyi. Ubwo burimo nko gukoresha ibizamini bisuzuma amaso buri gihe kenshi. Ibi ni ingenzi cyane kuko indwara nyinshi ntabwo zipfa kugaragara cyangwa se kugaragaza ibimenyetso kare. Ibi bisobanura impamvu kwisuzumisha kenshi n'umuganga wabigenewe ari ingenzi cyane mu kwita ku maso yawe. Kurya ibiribwa kandi no kurya indyo yuzuye. Jya wihatira kurya imbuto kenshi, imboga rwatsi na bimwe mu biribwa turaza kuvugaho hasi ku buryo bwagutse dusobanura. Ihatire kuringaniza ibiro byawe, irinde umubyibuho ukabije. Usibye amaso, ibi bizanakurinda indwara nka diyabete yo mu bwoko bwa kabiri. Ubwo uzaba wirinda n'uburwayi bwakwibasira amaso buturutse ku kunanirwa kw'impyiko. Ugomba guhora amaso yawe areba cyane, ureba ko wirinda cyangwa se unarwana ko wirinda ko warwara indwara nka diyabete, umuvuduko w'amaraso uri hejuru na cholesterol nyinshi mu maraso, kuko ibi ngibi byangiza amaso cyane. Rekera kunywa itabi niba urinywa, yirinde kandi niba utararitumuraho na rimwe. Uko umuntu anywa itabi niko byongera indwara nyinshi nk'ibyitwa cataracte, AMD ndetse no kwangirika k'umwakura ujyana amashusho mu ijisho. Niyo mpamvu rimwe na rimwe bazanakubwira ko kwambara ibirahuri birinda amaso, rinete, igihe cyose uri mu rumuri rwica amaso ari byiza cyane, mu gihe uri mu bikorwa bishobora kuvanamo cyangwa se kuvamo impanuka yibasira amaso. Ambara uturinda amaso twabugenewe nk'igihe uri muri siporo, amasuku cyangwa se uri gukora mu binyabutabire. Girira isuku amaso yawe. Ni byiza gukoresha itegeko 20-20-20. Ni ukuvuga ngo mu gihe ukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga bisohora urumuri, telefone, mashini cyangwa se mudasobwa n'ibindi nkabyo, buri minota 20 umaze ubirebamo, reba nibura ku kintu kiri mu ntambwe 20 kure yawe, ukirebe nibura amasegonda 20 hagati ya buri minota 20 umaze ugikoresha. Ibi bizagabanya ingaruka za digitale ku maso yawe. Humbya amaso yawe kenshi, wikanura nk'aho ibyo uri kureba muri ibyo bikoresho utabisubiza inyuma biramutse bigucitse, igihe ureba unakoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga. Ibuka kunywa amazi menshi kuko umwuma ushobora kugutera amaso yumagaye. Amazi menshi aranga ubuzima bwawe. Igisigaye aba ari ukureba no kumenya ko mu mateka y'umuryango wawe niba barwara amaso. Iki gihe uzamenya niba uri umunyabyago byoroshye cyane wakwibasirwa n'amaso y'ubwoko runaka. Ni ibihe biribwa byiza ku maso nk'uko twavuze ko turi buze kubisobanura? Ibi ni byo biribwa warya ukabasha kugumana ububasha bw'amaso yawe cyangwa se bwo kureba neza, ukirinda indwara z'amaso. Karoti, ibijumba, ibihaza, imyembe, aprikoti, umuhondo w'igi, ibikomoka ku mata, inyama y'umwijima, epinari, imboga rwatsi cyangwa se izirabura. Ibyo biribwa byigiramo vitamini A izwi nka beta carotene, vitamini ifasha mu gufasha kureba neza by'umwihariko igihe hari urumuri ruke. Bituma ijisho ritazamo igihu cyane muri kiriya gice cyaryo kibonerana. Imbuto zikomoka kuri citron, amaronji, indimu, broccoli, izo ni imboga, inkeri, itomati. Ibi biribwa byigiramo vitamine C ifasha mu gusukura umubiri no gutanga ubwirinzi ku bihu biza mu maso bijyanye n'ubusaza. Imbuto z'ibihwagari, avoka, ingano n'imboga rwatsi. Ibi ni ibiribwa birinda utunyangingo tw'ijisho kwangirika. Lutéine na zeaxanthine ni ubwoko bwa caroténoïdes buboneka mu gice cy'ijisho gifasha mu kuyungurura urumuri rubi rw'ubururu, bikaturinda indwara yibasira icyo gice kizwi nka macula. Dore isoko y'izi ntungamubiri. Epinari, broccoli, amashaza, ibigori by'umuhondo ubwo na pâte jaune yazamo, amagi. Amwe mu mafi agira amavuta nka sardine, tuna trout, makerere na salmon. Imbuto nka flaxseed, chia seed, walnuts. Byose ni isoko nziza y'ibinure byo mu bwoko bwa gatatu bwa omega. Ibi ni ibinure bifasha ijisho mu kurema tumwe mu duce tw'ijisho tw'inyuma nka cell membrane, bigafasha mu kurinda ijisho ryumagaye. Birinda umuntu kwibasirwa n'indwara ya AMD, indwara yibasira ijisho kubera ugusaza cyangwa se amasaziro. Umunyu wa zinc nawo urawukeneye. Uyu munyu ufasha amaso mu kurema ikimeze nk'ubwirinzi cyo mu bwoko bw'ibara cya melanine mu gice cy'ijisho cyitwa retina. Ibi birinda ijisho gutakaza ubushobozi bwo kureba uko umuntu asaza, uko umuntu agenda asaza. Ushobora kuwubona mu nyama nziza n'ibikomoka ku biguruka, inkoko n'inyama y'inka, oysters, ibishyimbo, ibinyamisogwe nka bumwe mu bwoko bw'amashaza, ubunyobwa, imbuto n'ibinyampeke byuzuye. Imwe mu mico ituranga buri munsi ariko izatuma ubuzima bw'amaso yacu buba bubi, ibi byose tubihuriyeho, gusa nushaka ubihagarike, niba byiza ubigabanye. Turaje tubivugeho. Kuba cyane, kumara umwanya munini mu bikoresho bisohora urumuri nka telefone na mudasobwa, kuribwa umutwe, kureba ibirimo ibihu, amaso yumagaye, izo nizo ngaruka ukuramo aho ngaho. Kutambara ibirahuri birinda amaso igihe uri hanze. Ibirahuri nka rinete za fumé ariko zirinda amaso ni nziza kuko zigabanya imirasire mibi yinjira mu maso. Gukubakuba cyangwa se gukuba amaso no kuyabyiringitira cyane. Si byiza na gake gukubana amaso umujinya. Ibi bituma udukoko twinjiramo. Iyo ufite uburwayi bw'amaso nk'ubwo kureba ibintu biri hafi ndetse na glaucoma buriyongera. Ariko nanone kubyiringitira amaso byangiza tumwe mu duhu tworoshye cyane dutwikira amaso cyangwa se dutwikiriye amaso. Nk'uko twabivuze kare, kunywa itabi, kudakaraba intoki mbere yo kwikora mu maso, itabi no kurinywa ubwabyo byongera indwara n'ibyago byo kwibasirwa n'indwara zibasira amaso. Kurya nabi no kutitabira gusuzumisha amaso yawe bihoraho. Iyo utarya neza ntunanywe amazi ahagije byongera amaso yumagaye, ubwo n'izindi ndwara birumvikana. Iyo udasuzumisha amaso yawe ibimenyetso birirundanya mpaka igihe indwara zikuzonze kubera kutisuzumisha nyine. Abagore basinzira bafite make-up, bimwe bisiga ku maso, mascara, eyeliner, shimmery eyeshadow, ibi byose ni ibintu biba bishobora kwinjira mu maso. Ibi bijyanamo udukoko ku buryo byangiza igice cy'ijisho cyitwa cornea. Mu gihe cyose muganga yabigusabye uzabikurikize, wambare ibirahuri, ubwo ni rinete, kuko hari ubwo bituma ubura ububasha bwo kureba burundu iyo ubikirensheje. Isomo ry'umunsi: ntuzigere na rimwe wirengagiza uburibwe wumva mu maso n'ukundi kutamera neza kose wakumva. Kumva amaso yawe yumye, kuribwa mu jisho, kubangamirwa, kureba ibintu birimo ibihu n'ikindi kimenyetso cyose kidasanzwe, jya ugana muganga, ntukirengagize na rimwe. Kuba maso no kwita kuri ibyo bintu, kwitabira imico n'imibereho myiza ukabishyira mu buzima bwawe, ushobora kugabanya ibyago byawe byo kwangirika amaso. Ububasha bwawe bwo kubona uzabugumana imyaka n'imyaka igiye kuzaza. Mwakoze kudukurikira, turasoje. Hano tukugezaho ibiganiro by'ubwenge, inkuru zigezweho n'amasomo y'ubuzima, tumenya byinshi kubera mu isi. Niba tukiri kumwe wakunze ikiganiro, manuka munsi y'iyi video ukore subscribe niba utarayikora. Andika ijambo rigira riti duhereze ibindi, nanjye ndashyiramo agatege ndusheho kubahereza ibiganiro byinshi byiza. Ntiwibagirwe guhereza ikiganiro like, unagisangiza abandi. Nitwa Samuel Mugisha, ndabakunda cyane mwebwe mushyigikira. Naho ubutaha.